Jeunes. Ni ukuvuga ngo iterambere ubundi ntabwo ari ribi, ni ryiza, ariko usanga abatekamutwe ariryo barimo kwifashisha cyane mu gihe cya none. Iyo uguze telefone yawe ugira ngo iguhuze n'abandi bantu cyangwa se uyikoreshe mu kazi kawe gashobora kukubyarira inyungu, ariko ubu hariho abantu benshi basigaye baratetse umutwe. Umuntu ashobora kuguhamagara akakubwira yuko utomboye amafaranga, hanyuma nyuma wamwitaba, iyo akubajije imibare yawe y'ibanga cyangwa se akakubaza inomero zawe za telefone, ntabwo uzi ukuntu aba yarazibonye, akakubwira namba yawe. Hanyuma iyo umubwiye, arakubwira ati: "Mu kanya gato waba utomboye nk'amafaranga angana gutya." Yabikubwira, iyo umubajije amakuru z'amafaranga ntomboye ari mu kihe kigo cyangwa se inzira zayo ni izihe, hari igihe yitwaza amazina y'abayobozi ati: "Hari amafaranga bashyizeho kugira ngo wenda aya mafaranga yunganire abaturage, none ayo mahirwe akugezeho." Iyo umubwiye uti: "Se amahirwe kugira ngo angereho aya mafaranga nyabone?" hari igihe akubwira ati: "Reba ukuntu wakohereza amafaranga make yaba yagufasha kugira ngo amafaranga yabashe kuva kuri konti yawe." Hari igihe akubwira, iyo akubwiye miliyoni, ashobora gusaba nk'ibihumbi 100. 100 iyo urimwoherereje, ni ukuvuga ngo rya jana iyo rimaze gukurwaho, n'ubundi ntabwo uri buze kubona aho urigarurira, ubwo biba birangiye. Rero ubwo guhura nawe rero ntibiba bigishoboka. Ubundi mu bihe byashize bari bampamagaye nanjye, hari abanyibye bantekeye umutwe muri ubwo buryo, bajyanye ahantu bavuga ko bagiye kundangira imari. Nagezeyo banyereka ko imari iri buboneke, baramburagiza, banzaniye abandi bantu batekamutwe bafite amafaranga, bari baje n'imodoka, banjyana ahantu bisa Nyandungu aho. Hanyuma barambeshya, mu kanya gato ibyo banyerekaga nk'imari, banyeretse ibintu by'amabuye, baravuga ngo ni yeruyumbu, ibintu by'ibirahure bisigaye byari mu macupa, babijyana bavuga ko bagiye kubipima. Mu kandi ka mwanya babandi barampamagara, bambwira yuko ya mabuye ari mazima. Ubwo bamaze kumbwira ko ari mazima, bagaruka bavuga ko bazanye amafaranga. Bahageze abandi bajya kwihisha. Nyuma y'aho ngaho bongeye kugenda, baza kongera kumpamagara bambwira ko abandi bagarutse, bambwira ntabwo barangeraho, ntibaraza. Ubwo abo ngabo barambwira bati: "Se muzehe, waba ufite amafaranga n'iki?" Ndababwira: "Nta mafaranga mfite, ntayo ntariko nagerageza kubona make." Bati: "Amabuye yagura nka miliyoni 1, noneho rero duhe ku mafaranga, hanyuma abangaba nibaza kuza barabira kwishyuza." Bari banyifashije baje gucumbika ahantu mu ikaritsiye. Icyo gihe ntari mbabona ko bari abantu bagendaga tuhamaranye igihe, ariko icyo gihe baraje kuntwara amafaranga 150 barayajyana, nabwo babashije kwifashisha ikoranabuhanga. Icyo gihe nyuma y'aho hari abandi bongeye kumpamagara, nabwo bambwira yuko ntomboye amafaranga avuye i Vatikani, miliyoni nk'eshatu. Izo miliyoni 3 nabwiye ni: "Se mwebwe ayo mafaranga atomboye avuye he?" Babashe no kumbwira ibyo bifashishije ngo umukuru w'igihugu hari amafaranga yashyizeho y'amahirwe, kuko burya kenshi abantu muri iki gihe, kubera ko umuntu aba ari mu kazi, udakunze kwicara impande ya radiyo cyane, bakunda kwitwaza bo umwanya ahari wenda hari nk'ibintu bumvishije bindi baba bakurikiranyeho ko ari itekamutwe ryabo baba bakoresha. Bampamagaye, ndababwiye: "Nta mafaranga se yangeraho?" Ati bati: "Shaka andi mafaranga woherezeho nk'ibihumbi 500 tuyagufungurize aze." Ndababwira nti: "Rero nta mafaranga ntayo nkeneye, kuko numva bigoye. Iwanyu nta bakene hari ngo mwari mwabafasha namwe bayabone?" Bahise bantuka cyane, barantuka kandi bantukira kuri telefone. Nkumva rero abashinzwe ibyo kugenzura ikoranabuhanga bari bakwiye gukurikirana aya makuru, koko mu gihe cya none wa mugani abajura benshi bari kwifashisha ikoranabuhanga. Hari uguhamagara avuga ko ari bukurangira akazi. Iyo akurangiye ako kazi, iyo abonye umwanya y'uko wenda ugize urangaye gatoya, amafaranga akaba yagutwaye, kugira ngo wongere kubona biragora. Hanyuma rero twumva yuko ibyo ari byo byose aha ngaha hakeneye kuboneka inomero y'ibanga y'ahari yaba ari ibanga, umuntu yajya yifashisha agahamagara nka polisi, ku buryo ba bantu iyo mu kanya wenda iyo akubwira nawe wakwiga umayeri, wakwiyebye ahantu gato, ukaba wahamagara ku buryo bahita bagutabara vuba, kuko ikoranabuhanga ryari ryiza, ariko abajura barimo kurushaho kuryifashisha cyane. Murakoze cyane.